Akagiripe kakaje kunicira ino mushasha. Ibitangaza vyara noneho umuntu ni ukugwaraga inkorora, akabura n'ifaranga zo kuja kwivuza, n'udufaranga umuntu abonye ni ukuja kumwa bakoyo. Se none se akakuma mperutse kugura wowe gasubizayo nanone, inyota ko yaje kuntorera hano mu gisagara, yaje kunicira hano mu gisagara, kazakamwa ko byose nyine ari Imana izi bigena, akareba ko uzoza kumva kandi. Ariko noneho umugore yomarira muri iyi nzu amanyama afite noneho muri iyi minsi ese yagiye noneho inzara yako ahantu asogoshoha, inzara iranishe. Noneho nimba yabonye ibyo ateka, ko ejo bundi mperutse kwikurira agafu kari gasigaye, niko nyabushake. Karame. Winani ngaho tambuka avanka data, kuberwa muri iyi minsi ufite uri igitangaza. Udufaranga gandi mu kubona ndi mu kukwambika ukaberwa ukagenda ushimba. Wambika nde? Ndi nkwambika ugiye guhakana se ko ndaza Niki? Kwambika. Nambaye hano wanguye. Noneho ariko woreka kuberwa ubana naje gute? Tubana se ni kumari? Yakanka data, none ubu ngubu ndi wishimiye kubana n'umusatsi warahinduye ko ndabona. Ntiwihindura se ari ifaranga wampaye zo kuja kuwihindura? Yakanka data, mbabarira ko ko ndumva uyu munsi Asoni. umunsi wavutse nabi n'inzara warahinduye. Iyo zihinduye ubwo tuzi ko isoni zo kugenda no mu bandi uvuga ngo uri umugabo, uri umugabo kavuga. None ukuranishe nzambura ipantaro. Niyo. Sinumva. Pantaro nyine niyo pantaro, nta kindi bagutora. Kandi nabushaka ni ukuri kw'Imana turaza gukorogana nimba ugiye Gukorogana. kuzosebya. Ahubwo twaratinze, sinzi n'impamvu tukiri kumwe njye nawe. Urumva witeguye guhangana naje? Tudahangana niko umaze, niko umaze. Ndebera ibyo kurya, ndebera ibyo kurya, ndebera ibyo kurya, ndashonje akakuya uhambona nuku nguku. Asoni. Hano ndebera ibyo kurya. Umugore ko kugira abagore bari uyu mushayi ntaho twaje ngaho nzanira ako kayiko ndishe nanone sindishe intoki kandi muwanje nubwo usigaye umfata nabi ngo sinza kwambika zambura ipantaro umuntu w'umugabo kuko. Imana umusare nkuriya mugore uhawe umbwira ko uri umuntu w'umugabo arambaye ibishanyure nawe ngo ndamushekere ngo arambaye karantuka ntasoni zo kurya umuntu yaranashonje. Ese noneho akasaku ntimukuvuga ngo nguriya mugore ni umurozi, abantu bagahakana bakantiramo, noneho yatetse amazi yonyine ugashwa amazi atarimo n'umunyu. Aho, nyabusha tambukane mbafu inama. Ndi mu kukubwira ko uyu mutwe wawe utarimo akiri ukazugira ngo wenda ni agacupa ngo ndi mu kumwa, ndi mu kuvugishwa n'icupa, ariko ngacupa barakuroze. Nimba batarakuroze uri umurozi, nimba batarakuroze uri umurozi. Ndabikubwira. Kabisa nimba utarabizi. Hari amazi nakubwiye ngo uzanire ko ndaje koga. Ibi byo kurya naguhaye ni amazi. Akumiro niko ese wabaye gute? Ni uzi uduhahira umuntu w'umugabo aza agenda akazerera yamara akaza abona tumwe z'ibyo kurya. Urumva ugiye kuzangaburira amazi? Nizo zubu uzoza ugara rimwe izo faranga uzugura izo. Uzuya nuko nyine nta soni. Inyota yarinyishe, ariko nyabusha ni ukuri kw'Imana ndakubwiye ngo Umwana azarira ibyo kurya nawe nawe uvuge ngo urarya, umwana arire nawe uvuge ngo urarya. Uwo mwana iyo ntabaho yari kuzarya ibyo akuye he? Aho wewe uriho. Uranishe. Uriho. Uranishe. Iyo barupfuye. Nivyo nyifurije. Iyo barupfuye tukagira amahoro. Ni ukuri kw'Imana. N'ibyo agaburira umwana. Haguruka, haguruka, genda. Genda, genda iriya ntato uzanyice basi, uzankisa umupfe mfire muri iyi nzu. Ntubizi, sinzayiguzi, uzopfa ntawe uguhaye. Urumva, nziyahura, nziyahura. Uwo mwana w'ibihanga amubwira ati: "Niko sha Beni, niko sha we." Ya, wicara. Ese papa ari? Ndarya nyoko kuragira ngo ntashaka kunicira muri iyi nzu. Ndacabona ibyo kurya, wowe wariye? Ha? Usigaye uforoda, usigaye uforo. Ayo maso yawe arasa gute? Turebe, usigaye unywa inzoga? Eh. Usigaye ariko ishuri uracarijaho, uzurijaho mu kugira ngo nyoko ariko nta tabi nyoko asigaye aguha? Eh. Turebe, asama, amenyo yagiye hehe? Shira hasi, shira hasi, shira hasi turebe. Usigaye unywa itabi, usigaye unywa itabi. Rimwe guteranya rimwe ni kangahe? Nakubwiye ko usigaye umutwe wawe na nyoko barabaruze. Ibenyi rimwe guteranya irindi ni amabenyi angahe? Inda gusa nini no kurya. Wowe na nyoko mugiye kunyicisha inzara, mugiye kunyicisha inzara. Ntukiciga ni ukunywa amatabi n'inzoga. Urama turebe, humura turebe. Aya ni amaso y'umwana. Haguruka, haguruka. Ah, genda, genda iriya, iriya umbafu. Umuntu yarwaye ka giripe, nako si giripe, ni homa rero, nico kimwe. Ariko ntugira gute, reka nanone kimwe kuri utu tuzi rero, si utuzi, ni umugezi, ko ndabona ari inyanja. Reka mwe nimara nje gushaka inzoga, nticwaga n'inyota nanone nabuze ibyo kurya. Ariko inzara nta kibazo, sinkinyota, ni ugushoka nikakurya kumwe kajya gushakaho nkuru tuyoga nanone zobwira. Ariko se akakuma akako singasiga nca reka kandi none ibyo bintu. Ariko iyi nzu turayihuriramo nawe arambona. Kariya aka kantu nako mu minsi mike ndagatwara. Umuntu azicwe n'inyota, yicwe n'agahinda k'uriya mugore, iriya bumbafu nagiye nkuriya mu misozi. Shikiye hano kweri, wohamagara nyabushake kuko muntu yazanye n'akayoga, uwo mugabo wiwe amusaranye nyoka. Kampamagara nyabushake ndabe ko nomuvugisha. Nyabushake. Hano nyabushake imeze gute? Bakomeye wa? Nari nciye hano iwawe, sinzi ko umugabo wawe niwe ari. Nari nkeneye kukuvugisha, tubonane wa. Ntawuhari? Sawa, reka ninjire. Nari nciye ahangaha ku rupangu, ndi ku irembo, nta kibazo, reka ninjire. Sawa, nta kibazo, nibashake ntibazi kunkingurira, ndi kubona hakinguye. Sawa. Ndaje ndutemo urwungu. Se amazi aracyari hano? Gusa yakuriho wa musore ataza asange hano biraje ari uburyo umugabo byamburiye uburyo yazitwara. Nzabishobora. Azayanywa, natayanywa nzomutekera umuriro. Imbwa, iyi mbwa ngo ni umugabo kumutuma umuntu yarahumiwe muri kino gihugu. Aho nyabusha. Karibu data. Makuru? Ni meza. Urakomeye Imana. Makuru y'iminsi? Ni meza. Urakomeye? Ngako gatebe. Urakomeye? Turaho, turashima. Namwe ni amahoro? Cya kigabo cyagutsindiye kigera cyagiye. Ikigabo? Ese ko ni ikigabo wa Ni muto? Ikigabo none si ikinyaba gihora mu nzoga ubu ngubu ni ikigabo. Ni umugabo, ntabwo ari ikigabo. Gusa ubundi se uriya mugabo yagutsindiye gute? Uriya mugabo? Inzoga. Niwe Imana yari yabanyandikiye. Nyabona uko ni ukuri? Ni ukuri. Niba Imana yamibona gusindisha n'uriya musinzi. None se uwo twakoze mariage, twambikana impeta? Ariko Uwanjye. se nguwase ibyo byose mwarabikoze, wari uri kubona neza cyangwa wari wawe? Oya, ariko mbona. Nta busore uzubona butambuka hano kabwatwenge. Nahisemo jewe, wahisemo, nta kundi, ntawe uzuhitamo kabiri. Ariko wari umeze neza. Meze neza. Ndabona usa neza yewe. Usa n'ibirungo, ufite ibirungo. Uriya mugabo none asigaye afite iki? Uriya mugabo aza anyitaho nyine, wowe ntiwabibona. Ndi kubibona. Ndi kubibona, usa neza cyane kabisa. Nuko bimeze. Iyo nzobe ufite, menya asigaye akwitaho. Asigaye anyitaho, ni ukuri. Naje nari nciye hirya, nari mvuye hariya kureba Nyirabisaga. Ndavuga ati ngo nce hano kuvugisha. Ayo, bagize ngiye neza. Gutya ngo telefoni mbona iciyemo. Se telefone itaye? Se sinyitaye, ariko yantwaye. Ndahereba aho baciye. Nyabo, nyabo. Witaye. Ndabizi. Sohoka batarayitorera, ukagira Imana. Ni nta kibazo, bihorere. Birasanzwe, telefone se tuzagura iyindi, nta mafaranga asabuze. Ibaze. Amafaranga arahari. Amafaranga kumutindika ni kurya nibwo gusa. Amafaranga arahari. None uriya mugabo wawe agiye? Umugabo arasohotse, sinzi aho agiye, ni ukuri arasohotse. Arasohotse. Oye, twicarane ngaho, icara, twicara, twicarane ngaho, twicarane, twicarane. Nyabusha, none umugabo wawe ndaza kugurira impano kuko undi ipantaro cyane. Impande arazingurira nyine, ejo akeneye kuyambara. Niba akeneye kuyambara. Ngo twebwe tukiri abasore ngo Abanyarwanda bazavuga ngo wanzonze, ubwo batuzonza kabisa. Nuko ni ukuri. Aho yaye nyine sitwajega mu mushasha, nuko magambara ibitenge se. Oya, nubwo nyine ari umushasha, ariko nyine ugomba ko we ese ndakubonera umupanda. Turavuga. Kuva aho uriya mugabo yamutse. None se hari uko ari mu mushasha, hari umugoroba wabona igitenge mu ibarabara? Ukuntu nari ngiye kugenda nyine, nari ntembereye. Wari utembereye? Nari ntembereye, nari ngiye kuramukanya aho hirya. Aho hirya? Aho ngaho bya 12. Tumva wowe bitoroshe. Abanyabushake nguvuga naje uzubaye n'uriya mugabo wawe ga yagutsindiye, ariko kwirenda ndagukunda. Urankunda? None se ntuzi ko mfite umugabo? Rega kugira ngo umugabo wese ukuvuga navuze kugira umugabo niko bavuga ngo. None se nongera abagabo babiri? Oya, ntawogiraga babiri, ibyo biba. None se mureke umugabo twambikanye impeta. Hari ukundi nawe nyine kuko utari wewe. Sinshobora kureka umugabo wanjye, ni ukuri, oya, sinamureka. Neza, ufite inzobe ariko ni igihangange. Sinareka umugabo wanjye, ntanoreka. Kubera utumureka, uzureba umusatsi ubwira n'aka kantu nawe. Oya, umugabo wanjye sinamureka. Oya, none siko uyu mugabo, yego umugabo kuriya gataje abuze umugabo utaha yasinze, yagize gute? Kuko ntacyo aba. Gusinda nzomwihanganira ni ukuri. Nyabuna, uzomwihanganira ni ukuri, nyabuna. Uzamwihanganira. Areba kumvomera. Ayo, oya, tizokunda. Kubera? Oya, ukuga ndi umugore ga. Kubera ko uri umugore ga nyine, ugomba gucishamo utundi tumanyeri. Aya, sinanca umugabo wanje inyuma, kandi sinyoshaka ku wundi mugabo wa kabiri. Ya, nta kibazo. Tibikunda. Nta kibazo, nubwo wanze ibikorwa. Izo ni imikino bakora n'uwo mugabo. Ngira papa. Genda ujiri vanga tasoni, dore ujya sasa n'ibihano. Umwana wawe ni kahise yamugucungishije. None nuko ankundaga, tazakenera abaguma kuza hano. Oyaye, ubwo si Arankunda. ukugukunda. Ni ukukunda. Hakika. Iyo atankundaga ntiyobikora kuri ibi. Isa akamubwira ngo Cyabuze uriya mwana nawe ni umunyabwenge. Kuryaga nubwo uriya mugabo wawe nyine ni umusinzi. Ni umusizi, ariko n'uwanje.